ubushakashatsi bwerekanye ko iyo ubuyobozi bw'amashuri buboneye imyigire y'abanyeshuri nayo igenda neza kuko imicungire y'amashuri ibitunganye na gahunda z'uburezi zifite ireme. Kugeza mu mwaka wa 2002 u Rwanda rwari rumaze kugera ku rwego rushimishije mu bijyanye n'umubare w'abana biga kuko impuzandengo yari hagati ya 92 na 95% ku ijana. Ariko byaje kugaragara ko nubwo abana bitabiraga kwiga ari benshi nyamara abarangizaga babagari bake, ireme ry'uburezi ryari ritaraboneka uko bikwiye. Mu nama zateguwe na Minisiteri y'Uburezi zigahuza inzego zinyuranye zishinzwe uburezi hagamijwe kurebera hamwe intandaro y'icyo kibazo, basanze impamvu ari nyinshi ariko ingenzi ari uko abayobozi b'amashuri batari basobanukiwe neza umurimo wabo. Birumvikana kuko ntawajyaga kuyobora ikigo cy'amashuri yarabanje kubyiga cyangwa kubihugurirwa. Umwarimu ava muri kaminuza yarize kwigisha, yaza bakamubwira ngo ubaye diregiteri. Kuba diregiteri ni mu gutandukanye cyane no kwigisha, noneho agatangira kuyobora bitandukanye no kujya imbere y'abantu ukabigisha. Ntabwo ayobora abantu, abarimu ayobora abanyeshuri, ayobora afatanye n'ababyeyi kurera, afatanye n'ubuyobozi bw'ibanze, agira amafaranga bamuha, amafaranga agomba kuyacunga no kumenya kuyabarura no mu bitabo byemewe n'amategeko. Ibyo byose ntabyize, yabigeramo rero icyo yakoraga ni ikintu guhuzagurika no kubikora nabi. Kugira ngo ube umuyobozi w'ikigo runaka uba warabyigiye, ahandi usanga hari za faculte zigisha gestion de l'education or educational management, ariko mu Rwanda ntabwo turagera kuri icyo aho ngaho. Kuyo nta igikorwa mu Rwanda ni mu bindi bihugu byinshi ni uko bafata umwarimu mwiza bakamugira umuyobozi oruratandukanye. Hari ukwigisha neza, hari kugira ute, ariko no kuyobora neza. Ukugeza n'uyu munsi nta shuri ryihariye dufite ryigisha abayobozi b'amashuri abanza n'ayisumbuye imiyoborere y'amashuri ku buryo bwihariye. Akaba ariyo mpamvu rero baba ari abari basanzwe bayobora amashuri, baba ari n'abagenda barangiza, baba bakeneye ko bahugurwa mu miyoborere y'amashuri. Umushinga witwa School Management bisobanura imicungire y'amashuri watangijwe mu mwaka w'2003 ku bufatanye bwa Minisiteri y'Uburezi n'umuryango w'Ababirigi bavuga ururimi rw'Igiflama VVOB. Intego yawo ari ugushakira umuti icyo kibazo. Wagombaga guhugura abayobozi b'ibigo by'amashuri yisumbuye by'umwihariko mu rwego rwo kubongerera ubushobozi. Niba tugomba kwigisha abayobozi b'amashuri uko umwuga wabo ukora, tugomba kubyiga kubibigisha ariko duhereye ku gitabo tubandikira ngo bazanagitane, icyo bita module. Izo mbumba nyigisho cyangwa module zakozwe hakurikijwe urwego rwa buri muyobozi n'inshingano ze. Ni ukuvuga ko umuyobozi w'ikigo cy'amashuri, ushinzwe amasomo, ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri, umunyamabanga n'ushinzwe gucunga ibikoresho, buri wese yagombaga kugira igitabo kimwereka inshingano ze n'uko zikorwa aho kubisobanurirwa mu buryo bw'amahugurwa gusa. Bitewe n'uko bitari gushoboka gutanga amahugurwa mu bigo by'amashuri byose mu gihe cy'ikubitiro, hashyizweho ibigo ntangarugero byagombaga kubera ibindi icyitegererezo ndetse abari hafi yabyo bakabiboneramo amahugurwa. Muri buri karere hakaba harashyizweho ikigo nk'icyo. Ibyo bigo byahawe ibikoresho byose byangombwa, abayobozi b'amashuri abanza bakaba aribo babanje kubihugurirwamo. Après l'élaboration des modules, naturellement ces modules ont été utilisés dans des formations. Nous avons à la demande du Mineduc formé toutes les directions des écoles primaires entre 2006 et 2007. Néanmoins, comme ces formations étaient les premières formations qu'on faisait à grande échelle, la qualité de ces formations n'a pas été la qualité des formations que nous avons finies en 2010
et il est important de pouvoir retransmettre ces formations pour le primaire dans les évaluations 2011-2013 en ce qui concerne le primaire. Pour le secondaire, entre 2008 et 2010, nous avons formé toutes les 5 personnes de la direction scolaire de toutes les écoles secondaires du pays, c'est-à-dire les 5 personnes que je viens de vous nommer, mais aussi les nouvelles écoles qui ont été créées à travers le 9-year basic education et la nouvelle politique du ministère. Ishingiye kuri principles za management na leadership zirimo gukora nk'ikipe teamwork zirimo principes za delegation y'ubuyobozi n'ubushobozi zirimo principes zo gufatira ibyemezo hamwe ibijyanye na governance zo byose turabahugurira tubahugura buri wese ku bijyanye na n'inshingano ze zijyanye n'umurimo akora mu ishuri mu kazi ke tubahugura mu bijyanye n'imicungire y'umutungo w'ishuri n'imari by'ishuri tubahugura mu bijyanye n'imicungire y'imyigire n'imyigishirize uburyo bashobora gufasha abanyeshuri kwiga uburyo bashobora gufasha abarimu kwigisha Abayobozi b'ibigo by'amashuri yisumbuye n'ababungirije bahuguwe bemeza ko inyigisho bahawe zabafashije kumenya mu by'ukuri inshingano zabo ngo ntibakiyobora uko babyumva Umuyobozi w'ishuri yayoboraga ishuri uko abyumva ndetse akenshi akanavunika wenyine atazi ko abo afatanyije nabo ari mu mutungo ukomeye cyane w'ibitekerezo ndetse n'ibikorwa by'ishuri nyuma yaho rero cyane cyane twarahuguwe ariko twanafashije no mu gikorwa cyo gukora za modire zitandukanye zifasha mu micungire y'amashuri cyo twungutse gikomeye cyane ni uburyo bwa planification igenamigambi ryaba rigufi ry'umwaka umuntu yakwita annual operational plan cyangwa se gahunda y'imyaka hagati y'itatu n'itanu ariyo school strategic plan icyo gihe dukora amahugurwa batweretse ko mu kuyobora ikigo kuyobora ishuri ugomba gukora ikintu cy'iteganya bikorwa n'iteganya migambi bizakurinda guhuzagurika mu byo ukora ukagira vision cyangwa se icyerekezo cy'ikigo cyangwa se cy'ishuri mu masomo yerekeranye n'igenamigambi bahawe abayobozi b'ibigo by'amashuri baneretswe uburyo bwo gukora imishinga ifasha ibigo byabo kwiteza imbere bitagombye gusindagizwa urugero mu kigo cy'amashuri yisumbuye cya Kayonza bashoboye kwiyubakira ibiro n'izindi nyubako zirimo amacumbi y'abanyeshuri ishuri nta nyubako ryagiraga urugero ntaho barira bagiraga ntaho barara bagiraga natwe ubwacu ntitwagiraga ibiro byaho dukorera ishuri ntiryagiraga ibikoresho by'ibanze wenda nk'ibitabo na za mudasobwa nyuma rero ya school management usibye ko hari n'ibyo yaduteyemo inkunga nk'umushinga nk'izo za computers ariko twicaye n'ababyeyi tugakora planning y'ishuri twabashije kubaka amacumbi meza muraza kuyabona mu kanya y'abahungu ubu ayo macumbi yaruzuye kandi tubikesha igenamigambi ryiza dukorana ndetse n'aba stakeholders bose mu burezi abagira uruhare rwose mu burezi cyane cyane ababyeyi ubuyobozi bw'ibanze ndetse n'ubuyobozi bw'ishuri n'abanyeshuri ubwabo n'abarimu ku ruhande rw'abashinzwe imyitwarire mu mashuri nabo bemeza ko amahugurwa bahawe yabafashije guhindura imyumvire ku nshingano zabo bamenye ko aho kwirukana umwana kubera ikibazo runaka ikiza ari ukumwumva ukamugira inama niba leta yarafunguye imiryango kugira ngo abanyeshuri binjire bige prefet de discipline nawe ntafungure utundi turyango cyangwa utudirishya two kugira ngo babandi binjiye basohoke ikindi ni uko kungurana ibitekerezo basanze bifasha bamwe guhindura imikorere bakurikije inama bakuraho bigenda neza uko twagiye tungurana ibitekerezo abaturutse mu bigo bitandukanye hamwe twagiye twumva uko hamwe aha naha bakora ku buryo byagiye bitwungura ibitekerezo noneho yenda ufite experience mu buryo bunubu twasanze bizagenda bidufasha ku buryo abana ngira ngo muri rusange
ntabwo abana abantu bazajya bavuga ngo abana barananiranye kuko ntanze nk'urugero nko mu ishuri nshinzwe rya Isabirambo abana bacu bafite imyitwarire myiza turabashima kandi nabo bakishimira uburyo tubarera muri iki gihe tugezemo igenamigambi n'imishinga bitifashishije ikoranabuhanga kuramba kwabyo nta wapfa kubyizera niyo mpamvu mu mahugurwa ahabwa abayobozi b'amashuri n'ababungirije hashyizwemo amasomo yo gukoresha mudasobwa abungirije abayobozi b'ibigo by'amashuri bafite uruhare rukomeye mu igenamigambi n'ishyirwa mu bikorwa ryaryo ngo basanze ubumenyi mu ikoranabuhanga rikoresheje mudasobwa ari ingirakamaro kuri bo by'umwihariko dufitiye akamaro muri discipline cyane yuko mu nshingano zacu harimo gukora amaraporo icyo gihe nimba uri gukora raporo uzifashisha imashini kugira ngo ubishyiremo n'undi waza azabisangemo kandi hari amadoni amwe n'amwe dusabwa yo kumenya umubare w'abanyeshuri abigamo amakosa agaragara amwe n'amwe cyangwa se uko abana bagenda bitwara ku buryo tubona bizadufasha ubwo muri wodi hari na programu nshya bazatwigisha